God, shit, nari narambiwe, Mana. Aha uri kwiyumva ute? Umva, sinzi ukuntu numva nishimye, mva. Umva, twageze mu rugo, twageze mu rugo, Mana yanjye. Nari makumbuye, Kujya gusenga. Umva, wowe tuza, weekend kabisa, weekend, weekend. Ubu weekend turasohokera he? Gusohoka kandi? Yewe, wowe turagusohokana umurane ku ikofi yacu, Becky. iki kibazo? Se mwabaye mute? Mwagiye Mwana, ubundi mwubaha umwana neza. najya ahinduka wowe wa wundi, ubundi uri mukuru wanjye. Tuzasenga kugeza ibyaro. Umva, niba ku ishuri baduhaye umwanya wo kuruhuka, ni ukwigira kuryoshya, tugatwika, naho ibintu byo Mwagiye mwiga kubabaza ababyeyi bacu. Ntabwo mbwira shu, weekend tugiye gusohokera. Shana aba ari kehe gusa. Umva, nyine amashampanye. Sha, muranze munaniye ababyeyi bacu. Mwana, kuko ujya uhinduka, tuzakorera ikibundi umwana twazamuvuje. Se Mwana, guhinduka ni ukuhe? Ase wowe uhora uri wa wundi, urabona uhora uri wa wundi. turwaye. Igihe cyo gusenga nikigera nta kibazo, tuzanagutekera basi. Mwebwe se ubwo ni iki? Umva, ahubwo reka musaba akantu. Dufite gahunda yo gusohoka ikigoroba. Kibura aba ni stress, man. Ntuduteze, brother, uri kumva? Okay, ntari wenda uri Niba umuntu udashaka wawe kundakaza. ubyigumanire. Muranze Byigumanire. muratunaniye pe. Ture wowe Bakureho nandese. amaboko. Muri siri iki cyacu. Ndi mukuru Ariko wawe. Becky, wabaye Njye mbona ubundi uzakura warahindutse ryari? kabisa. Gukura se ni Uzahora uri gute? umwana mu mutwe. Ajya ku Abandi bana ishuri bararyoshye, tukagira bro. ngo naguma ku ishuri, oh, azatora akenge, usubire ku murongo, ariko biba byanze, n'ubundi utawe uri wa wundi. Ese ubona Ikigaragara azahinduka mwebwe yewe? mwarangiye. Buriya ako ngako ku ishuri ntabwo yari kugeza, ntabwo wajya kurenzaho kamwe. Se, mwabaye Umva, rata mwagiye- twivuganire, mwagiye rekana mwumva n'uyu. basi. Umva, weekend. Uzahora n'ikihe cyana? Byihorere. Ngende gutanga ibirinye. Eh, uri gutanga ibiringe? Cyane se, urumva umuntu yajya gutwika akabura? Ese undi muntu wapanga uyu mwana agomeza kumwumviriza, wumva ariko tuvamo, ahubwo reka tumwigishe, aho si wajya ubaseriza. Ese muranyigisha, munyigisha iki? Ko Basi okay. mutunaniye, Okay, njye byihorere. muranyigisha Gusohoka iki? twe tuzasohoka ko tubishoboye. Ku ikofi yacu tukakujyana ugafata icyo ushaka. Reka reka, ntabwo najyana. Umva nyine, manza unyumve, byibuze uremera kutazaturega kuri brother? Mbabikire Gusa yabivuga. ibanga, mugende. None Mujye ushatse kwangirika. kuvuga ko uzanabivuga? Ese Kuko nubyanga tuzagusiga, ariko ntabwo dushaka umunwa wawe, uceceke. Urakoze igihagararo, ariko mu bwenge nta bwenge. Wicara hamwe urebe filime, ntihagire ukutubaza ko ntabwo dushinzwe. Ese mwabaye mute? Ahantu uyu mwana Mwagiye ugenda mbona mwicara nazi. mukanitekerezaho. Wajya umenya ko ndi murumuna wawe akaba mukuru wawe. Uri murumuna wanjye, yego, ariko ubwenge wabusize hasi cyane. Ngenda kuruta undi Uruta ukamuruta mu myaka, Uyu ariko ubwenge bwe ni hejuru yawe cyane nubwo rwose. umurusha imyaka, ariko akurusha Amara, ibitekerezo. kuva ku ishuri wishimye ukaza uje ukaza mu guterurana. gusenga. Reka turekane nawe. Ntabwo kuza mu mutwe. Gusa ubundi ndi kubagira inama, bagira inama biki? Umva, muzakora ibyo mushaka. Nakwicara ugende. Kane kagende. Genda ujye gushaka ko winywera, n'ubundi karagusa. Ubundi uriya muntu, ubundi Akagenda turavuga nibaza. baramutora. Ni gute tuva ku ishuri ugasareba nk'ahantu dukarabye ukuntu hasa we? Ubundi umukozi wa hano amaze iki? Yego we. Niba mbona N'aya babuze meza. ubwenge, uzi ko wagira ngo baravukana. Bebe we, bebe! Yumvire tati. Noneho ukuntu kitumva. Ntabwo yumva uriya mukobwa. N'ibyaha. Njye mbona ahuje ubwenge n'uriya undi, buriya ni abavuka hamwe. Niko aya meza arasate. Wengere abantu mwandagiye ukuntu ari gusa. Gusa ruri mu biki mu gikari ku buryo Ubu se izi ubwo meza urabyuka basa gutya? Njye nkaza gukoropa ahantu, nawe ujya uvugisha ukuri, kandi ngo baraguhemba, undi si ubaguhemba yiki ko gihanagura? Siko wagira ngo ukora mu byiza, wagiye wibwiriza ibintu mbere yuko twe dusakuza gusa. Genda. Umukura Tuva wishyura. imbere. Okay, udasubira mu byo Kwitera wari urimo. Stress bitabura. Buriya baba bambangamiye. Ukareba mva naho, reka iriya nshinzi y'umukobwa itajyayo. Okay, twipangiye n'undi batuvuye mu maso. Ese abatubangamiraga bose, njye nk'umuntu mukozi wahuje ubwenge n'uriya mukobwa, ubundi uriya mukobwa turavukana. Hariya sinzi iyo yaturutse. Ni Abana abana baramugurana kwa kundi uyu umuntu abyara ku bitaro ugasanga bamuguraniye umwana. Ubundi ko naherukaga kera gakunda show, kaje guhindurwa n'iki? Ubwo niba abapasiteri yirirwa Uko bugenda agenda. bukura, uko bugenda bukura buhinduka, uretse ku ishuri uba ubona ari sérieux uriya mwana. Aha tumureke tumwumve. Umva, bajyaga bavuga ngo nta muryango ubura ikigusha, ariko noneho ndabibonye, natwe twarakira. Nanjye naritegereza ikigo gifite nka kibura ariko. Aha akambibare kanigire gusenga. Ariko wenda agenda inzu yacu yagira amahoro. Wenda Wasigara turahumeka umwanya muto. Uno nako kwipangira. Noneho twagenda. Ubundi wajya uhora upanga ahamwohereza abo, tugapanga atanahari we. Sha, banza ariyo gahunda nyine. Noneho twakwipangira, twapanga mwana nareke kudutera umwanya. Uriyumva ute? Mba happy kuba noneho kigiye. Ewana, ni ukuzinywera rimwe. Meze neza, nakacandi kameze neza. Mbese wowe? Nanjye meze neza. None se turarya gute? Turarya gute? Ni amasaha yo guteka ko yageze. Mwana Dina karajya guteka. Mwana si ibyo ni ibyanjye, ntabwo nateka. Ni ibyacu. Reka mujye mumenya ko ari njye muto. Muto? Ese mushaka ko ari njye ujya guteka? Sori se we mukuru? Njye mukuru, umunsi umwe ndi mukuru, sori ko ari njye ugomba kujya guteka. Cyane rwose. Se watubanjirije? Okay, niba udateka murumuna wacu arateka, si yo mutoya. Hanyuma wowe? Njyewe amacati imeze nabi, umva. Icati rero uze kuza kurya. Kandi muri uko mbona byahiye bigashikabira ku meza, iyo cati iraza kuyahagarika ujye kurya. None uraba watetse se? Ariko abavandimwe barateka. Abavandimwe barateka. Yego rwose. Wowe urabyumva gute? Nimwe muri guteka, njye ntabwo nateka. Sikuri mpamvu ko ibintu byose bigomba gukorwa n'umuntu umwe simwicayemo. Biga nimwe bakuru. Ariko wadutanze kubona izuba. None uratuburanya. Kuba twebwe abakuru biba bisobanuye ko ugomba kwicara nta kintu na kimwe uzi gukora. Biga ni njye muto. Ni wowe muto. Ni wowe ubuze guteka. Mugomba kunyitaho kuko mu gihe muzaba mudahari nanjye nzaba ndi kubyitaho. Ahubwo ugenda utangire utegura ibyo turi burye. Ahubwo urabura kugenda ngo wimenyereze akazi, ejo n'ejo bundi tuzagucika twigira mu zacu. None uzajya utegura ibyo guteka, genda utegura ibyo guteka, ibindi nawe uraza kubitegura. Ntabwo biba bisobanuye ko mugomba kujya mwicara ngaha muri telefone guhera mu gitondo kugeza nimugoroba muri telefone, ntawe ushobora gukora, ntawe ushobora gukubura, ntawe ushobora kugira gute. Genda uteke ibindi nawe uraza kubiteka. Njyewe sinzongera no guteka. Njyewe sinzongera no guteka. Rata mukuru wa ugomba kugabanya imirimo ujyanye no guteka. Uyu nguyu mutoya ni wowe ugenda guteka, namara guteka ibindi biraza nyuma. Ariko iba zagize nk'umuntu uza agasanga ndi mu gikoni, abakobwa bangana nkamwe muri aho ngaho. Reka twakoze imbere yawe. Mwicaye muri chat. None bazadutereta batereka. Hanyuma hagize umuntu uza agasanga ngiye mukuru ndi guteka muri chat. Ari njye turi bato kuri wowe. Ngenda ujye guteka ahubwo turya hakiri kare. Amasaha yanageze. Ntabwo njye nabiteka. Ntabwo biteka. Ntabwo mbiteka. Nawe ntabwo biteka. Njye ntabwo mbiteka ariko. Chat imeze nabi, umva imeze nabi, umva. Iraryoshye. Umva numvaga ko mugiye kunyicira gahunda rero. Oya ntabwo twagutegura. Niba reka mbabwire kubera ko mwiriya minsi nigeze kubavugisha mukambwira ngo turaje mwarangiza ngo baranze. Mani mwaguma mwumva ari njyenyine. Shema nurabizi ko ari ubukosa. Ubwo munsi turare turabacitse nta kintu twitayeho na. Tuzi kugira ngo ubyumvishe noneho agashyano dufite ariya mu rugo. Akora mani ntukanyibutse uriya muntu. Mani uriya musaza wanyu sema mwebwe muzajye mwambara. Nta kandi gakuru kanjye mana bavuga. Bahuje ubwenge burundu ni nk'umukozi wo mu rugo. Mwebwe muzajye mwambara mubabwire ko mugiye no mu cyumba cy'amasengesho. And then mwarangiza musigarane imyenda muzana. Urabizi kubaho mudafite abantu musaba amafaranga kandi mwambara ugeramo bagahita babika. Ndaje mbahamagarira ahubwo hari abajamu bagiye kuza bakatugurira. Ubundi ni wowe wacu n'ubundi si. Mbese ubundi murashobora kunywa iki? Mwigeze mugerageza ku nzoga wenda ku buryo mwagera? Ntabishobora. Nyumvira uyu mujene. Mwese ubushize twarahuye ndangije mbaye buri mu usoma icupa rimwe mbona mwasinze. Twari tukiga umwuga. Buriya ubu tukiri abana ariko imisoro no ku ishuri turazitumiza tukazinywa twebwe nta mikino. Aha hantu rero mu kanya haraje habe sho. Nizere ko turi bukeshe. Udukonje. Noneho turataha gute we? Ntitutabura gutekereza gutaha. Nese mwebwe nitwamara kugira turi buze kujyana mu mbona wamihindutse. Indi gutenguha. Njyewe shana njye musinzi wa mbere byihorere sho. Muze ko wowe nihagira uguhamagara. Ahubwo muze uri buze gusohoka ujye nka hari inyuma. Babwire ko wenda hari ahandi habora. Yashyizemo akadege, nashyizemo akadege, uraba wiregura kuri inde. Ababyeyi si mwabwira mwari. Ubu si ugutsinda. Oya nyine ukamubeshya. Kandi twasigaye umusaza wacu nawe tumwihise sinzi ibyara mu mujyi. Karaza kubwira kari agakobwa katufungurire. Cyangwa duhamagara abakozi gafungura inyuma. Reka nze ahubwo abaseriveri ba hano mani mba mbona nazi ibintu baba bibereye. Igihe twaziye bari kubona twaje mu biganiro. Seriveri! Seriveri! Nuko iki nta gahunda mugira mani. Igihe twaziye. Twihanganira hari abandi bakiriya twari turi gufasha, twari turi kwakira. Ariko mujye muri Turashaka impande ibintu byo zose. kunywa rero. Mutwihanganire uyu munsi abakozi dukorana bamwe baruhutse, muranyihanganira nakoze ari njye jyenyine. Ikira kuyobora Nta gusa. kibazo. Hari izihe nzoga se ziri hano? Hari inzoga z'amoko yose, biraterwa n'ibyo mushaka. Shura nk'iyi. Nanzaniye Skol. Nanjye ni agaSkol. Ntabwo nanjye nzaniye gatanu. Sorry gato, mbese abo bana nabo Abana banywa inzoga? bakureba iki? Abana Kureba ni bande? iki? Ninde wese umwana? Umwana uri kubona uri hano Suramo imbere ikibazo si wenda umwana. abana bagize ute? Nyine muranyihanganira ariko hano twakira abana bujuje imyaka, barengeje imyaka Twakwereka 18. None se wowe uri Uraturebye ubona nta myaka 18. Ntabwo se mwagiye muzishinzwe mukora akazi akazi. kanyu. Tuzane Skol tugutumye kugira ngo Tuzane ibyo tukurebe. tugutumye hano, uri mu kazi, ntabwo Ubundi se urenda ushinzwe utubazo kumenya abana twibarizwaho. n'abantu. Turaziranye. Abanza unsubize, uri mu kazi? None wagiye kuzana inzoga twagutumye? Mbese niba uri mu kazi urandeba ugasanga mfite imyaka, umva sister, sidutongane, tubwire ntabwo niba ibyo tubasaba niba ntabyo None se mufite. byabananiye, ngende nibwire boss wanyu aba ariwe uzana inzoga. Nababazaga. Genda uzane ibyo tugutumye rero, mureke kwibara gusa. Sundi umukozi wamuteza bose. Urabona ukuntu yadusuzuguye, nta soni. Uduhemberwa None se nabyo akazi birimo. ukorerwa hano bakubwiye kugenzura ngo ubaze imyaka? Yego, biba byemewe ko Genda uzane inzoga mwana. nta mwana w'imyaka Genda uzane 18. inzoga twebwe. Niba Uzana inzoga inzoga, ari niba abana bitarimo uhamagara duhindura polisi ize, wowe genda uzane inzoga. Okay. Ubu hano hari umwana Igikoni uri nta kubona. kintu mufata se? Genda ubanze uzane ibyo twagutumye, hama ibindi urajya kubizana. Abana b'abandi stress buramba numiwe. Nk'uyu museriveri. Ngo abana nabo baranywa inzoga. Njye ntabwo nabiteka, ntabwo nateka hari abantu bangana namwe. Ntabwo wabiteka? Uzi ko tujya kuzafata umwanzuro aha ngaha, buri muntu akajya yirwanaho. Mujye mubimenya kwanza, muhamagare na mama bari baha amabwiriza. We ntabwo ari mama wawe? Njye ntabwo mpari, namwe mubiteke. Biragenda bite? Ako se mukuru wanjye, nawe rero ntugakaze ibintu. Agomba guteka kuko ari mutoya. Chat imeze nabi umva. Yego, ntabwo guteka bigombera ngo umuntu ngo ni mukuru cyangwa se ni muto. None biragenda ute? Mbese ubwo umuto nasigana nawe uzasigana? Noneho nanjye nsigane. Si uri mukuru? Nubwo uba uvuga ngo uri mukuru, ubundi utunsi undushaho nitwo dutuma wirirwa uvuga ngo uri mukuru. Ugomba kubiteka. Gukora byose. Byose ukabikora kuko uri mukuru, ukatwerekera. Nkaberekera. Ariko reka tworoshye ibintu, kubera ko uriya ari umwana, ntabwo twakwirirwa turi gushwana nawe dusigana. Kubera ko ari umwana, turashyiraho itegeko abikore. Shyira itegeko abikore. Ahubwo urabyumva ute rero? Nta kibazo, bamuhamagara tubishyireho itegeko abikore. Nadine! Buriya njye biba byambabaje, njye biba byambabaje. Ndihurura ni mukuru wanjye. Bibaye. Sinzi icyo nabanza uzamukorera. Shamani, reka mbabwire, uzi ko musinda nk'abantu? Dusinda Sundura ninde tugukozeho. wasinze? None se reba nk'amacupa tunyweye ubu. Ubundi Murasinda. warawutaniye n'uriya mukozi. Umusinzi ubona hano ninde? None se ubu wallahi man, Iki ni igiki? uzi ko mwamenetse? Gusa ninyweye. Ninde wasinze wa mujesi? Byari ukuntu mwitegereza nkabona nta bwenge ugira. Nta bwenge ngira, ari njyewe wabaza ubu nabaza mu kabari Atuzanye mukiyishyurira. tujyana he? Mani babahonda. Urazi Bangahe? ikindi? Bahonda nde nyoko? Ushobora Tunywe. kuvuga. Tunywe basi, tubireke. Usangira nande? None se Abantu runaka None bakuze urabaza ngo iki? usange utangire kubangura. Niko. Muri kumva ukuntu byeri ziryoha mani? Byeri. Bera, Byeri. we Bera, Urambaza iki? Bera, Ndi reba hano, uwanjye. reba hano murumuna wanjye. Ndi kundeba, ndeba hano, ndeba hano, Ujya ndeba. uhamagara nyoko. We, ndeba hano tuvugane. Urambaza iki? Urabona uriya murumuna wacu? Kiriya kigoryi kiworere kiba cyanteye stress. Mbega naramuhetse ukuntu umureba. Mwihorere, ajya asanga nyina. Aransuzuma. Ubundi kiriya cyaha. Njye mba mbona mama yarabyaye bakamuguranira ku bitaro. Mani twanyweye, mani mukareka ibyo ngibyo Uri birangwa. guseka nde? Njye ntabwo ndi kubona mushimishije. Uranze. Njye ndi kubona mushinze. Ninde wasinze? Nigeze mvuga ko mwasinze. Ceceka rero. Ngaho twinywere basi. Igikinisho kirara n'iki? Bwiriza nde kunywa izi ni wowe uzimaze. Reka mpamagare ahubwo seriveri azane izindi Kwihorera nzu. uriya nawe nabonye ari stress mu zindi. None se mwahaze se? Ikibazo kiri. Iyo umutwe utangiye kurya. Ufatira akamoto se witaye? Moto na bene Ikibazo se wanyu. natansize nk'umwanjye. Fata igare. Moto yaduhirika. Numva nabwira mama ngo beramusize. Nyoko se ubundi ninde? Ninde? Birangiye hari ibintu bijya bimbabaza nkuriya murumuna wacu ajya ambabaza akambabaza muramubwaze twiruhukire mu mutwe tuvure ubwonko Kugira murumuna wawe w'ikigoryi. akabyanga. Nanjye birambabaza kuba afite mukuru wanjye w'ikigoryi. Shamani reka mbabwire rero ibiganiro byanyu. Ubu mwabuze ikindi kiganiro muganira usibye ibyo kuganira ibyo mu rugo iwanyu. Umugani ziriya sitori Tuba twaje muri Ziriya ni enjoy stress mwarangiza. tuzifata turi mu rugo. Se ko ndi kubona mwasinze. Ubu ndi buze kubacyura ngo mbashoboye. Uraducyura utujya neza watuzanye. Watuzanye. Mbatumirize izindi se. Turitumireza. Azana izindi gashize. Okay. Ariko nuna stress ugira. Kanjye kubikora. Byasinze ntabwo mwabijyana ngo mbigezeyo, ntabwo bikunda. Siko nanjye ndi kumva nari natangiye gusinda, ariko buriya ntabwo batungangiye sha. Reka nigendere, bariya tuzongera guhura ari bazima, ntabwo nagendana n'abasinda. Umwana w'abakobwa Sisi Bahora amazi igifu. Bimeze bite ko mwagize Ntabwo ubona ko mwasinziriye? igitanda cyabaye kibazo. Dore n'uriya kweri nawe yasinziriye. Umva se mugenzi wanyu ko yagiye kandi mutarananyishyura bite byanyu? Ikibazo. Ufite ikibazo. Ufite ikibazo. Nibyo ibintu nababwiraga, abana nkamwe ntabwo mukwiriye kuza mu kabari ngaho ndebe. Bwira tatina. Bwira uriya mugenzi wawe mukanguke munyishyure. Urambaza iki wavuyemo? Sisi yewe Ubu urinde. Mva mani mukanguke munyishyure. Ndakwishyura. Ese ko mwasinziriye? Ntabwo twarishyura. Ntabwo murishyura kandi mugenzi wanyu yaragiye. Ese tatine hano turi mu rugo. Ajya kumureba. Mwana yanjye. Rero nimba mwabyanze ngiye guhamagara bro Ntabwo wanyu nshaka aze ibintu nyishyure. bisakuriza kuri iyo moto yawe. Ngiye guhamagara musaza wanyu bariwe nishyuza. Hamagara nyina. Ese muraranda ndabishyurira? Muhamagare musaza wanyu cyangwa izo ngo simuzi. Hello? Wiriwe? Ni wa musista ukora hano ku kabari hano kuri Skol. Bashiki bawe rero baje hano, baje kare, Baranywa barasinda, umva sinzi rero ukuntu mwaza mwakoresha uburyo ki mwaza kubatora mukananyishyura kuko ntabwo bishyuye. Hari mugenzi wabo bari bari kumwe ariko yabasize bameze nabi byabatari. Baje kare hakiri kare, banywa inzoga nyinshi cyane. Sawa urakoze mwabanguka. Sawa. Mpamagaye musaza wanyu n'uje kunyishyura na batanu. Bamaze umwanya munini banaye no muri musista bacyura baranga birangira bataye hano. Kandi mwumve ibintu byose bakoresheje nta n'umwe wigeze umushyura. Bera umva se byo hasa niko nawe mutoya Sinzi bano bana ko batangiye kujya mu kabari. Nicole byuka. Wasinziriye mu kabari gute? Ubundi mwaje hano gute? Urinde. Ndende reba. Ndio wazi. Cyumva baje kare bari kumwe mu sista baranywa bagira ute igihe cyo kutagira ibanga gutaha nibwo yavuye hano arabasiga tugende. Basanzwe ngo ibintu byose bafashe nta kintu bigeze banyishyura. Ibyo byo nta kibazo basanzwe baza hano se? Bakunda kuhaza mu biruhuko gusa niho bibera. Mu biruhuko umva. Bera haguruka. Ariko ni abanyeshuri. Haguruka dutahe. Haguruka. Uriya we rwose yagira ngo yageze mu rugo. Nicole. Haguruka. Hano babona inzoga batazi. Akabazana mu kabari koko ni. Haguruka. Baba bagendeye mu gakungu bagenzi babo. Genda neza.